urajya kuri imineke kweri umucuruzi w'imineke na voka uramusoresha kweri no. Ibyo byo rwose nibyo buriya na Rutumbi nabyo birimo mu bintu byatumye bigira bizasoresha mobile money kandi niyo system twibereyemo baba mboga soresha umugati ariko bisaba kwigwa nyine ariko tureba mu nyungu z'igihugu aho gusoresha umunyonzi nasoresha witaje kandi nkumusoresha menshi najya muri teperi umuntu uhembwa munsi y'ibihumbi 100 simusoresha uwo hejuru y'ijana kugera kuri 500 nkamusoresha wenda 20%, ariko umuntu uhembwa hejuru ya miliyoni 50%. Barahari ariko bafata ibyemezo bari muri iyo kategori, niyo mpamvu afata range ngo hejuru ya 200 kugera gusubiza hejuru ntago bari bwimenenda. Urimagine ishyaka rishobora kuba rimaze imyaka 35 nibura buri munyamuryango nibura atanga 1000 mu kwezi cyonyine kimwe. Fata rero bari abantu baje Busogo cyangwa Rubavu tufata 200,000 abo bantu 200,000 bari aho bamaze imyaka irenga 10 batanga nibura 1000 experience amateka. By the way, Frank yahoze muri FPR si byose yego, bishatse kuvuga ngo nabake ya afite nabo yambuye FPR. Mpayimana we na experience ye from radio Agatasha yakoreraga muri Congo, muri Zaire icyo gihe akakora urwo rugendo rwose akagera Congo Brazza, yanditse n'igitabo. Iyo nzira bo bayiziranyeho nabo bashobora kuba bamuzi nyine iyo mikorere baguma ari babandi abo ntago bajya kuri Frank. Turabasuje ndetse kandi tubahaye ikaze kuri Global Pano. Abakunzi bacu mwese mwagize neza kuba mwarahisemo kudukurikira kandi mugakurikira n'ibiganiro byacu. Turi kumwe na Karegeya Omar Jean Baptiste gende Amasezerano, niwe tugiye kuganira mu gihe cyo gusesengura amakuru kugira ngo tubashe kugira ibyo dushyiraho umucyo bijyanye n'amakuru agenda avugwa hano hanze. Karegeya uraho neza? Uraho neza. Hashize iminsi myinshi tutabonana tutaganira, akazi kabaye kenshi cyane. No, ntabwo ari kenshi, ni ibihe turimo by'amatora. Bumva ngewe nibura at least mba ndi muri Kigali, abanyamakuru benshi bagiye kuri tele, ariko nanjye igihe cyose ngiye mu gihe cya campagne mba nicaye muri studio ngenda nkurura ibiva kuri tele tukabisesengura. So ubwo rero urumva ntabwo umwanya wahangaha wo usa naho baye mutoya. Tugiye kubona akaruhuko k'iminsi nk'itatu. No kuwa mbere ntitwakoze, ubwo niyo mahirwe. No kuwa gatandatu ngira ngo no kuwa gatandatu twarakoze. Twarakoze ngira ngo yari Karongi cyangwa Nyamasheke. Yego. Yari site imwe nta mwenda aho umuntu abona ubwinyagamburiro, niyo mpamvu nabonye akanya ko gukurikirana ibyo kuri ya mudamu, ariko bura nabyo nabikurikiranye mu biciro bibiri. Nazindikiye yo saa 4 mvugana n'inzego z'umutekano zari n'iz'ubuyobozi, ngenda njya gusesengura ibya kampanye, ndansoje ndongera ngarukayo. Urumva rero ni yari agenda ndende. Ukiri naho rero natwe ahangaho uyu munsi kuri Global Pano ntabwo tuza kujya kure y'ibirimo biravugwa hano hanze, cyane ko nk'uko wari ubikomojeho umwuka uhari ni w'amatora, niwo abanyarwanda turimo turahumeka cyane. Numvaga nshaka ko tuza gufasha abakunzi ba Global Pano ndetse n'abanyarwanda muri rusange n'abakunda u Rwanda muri rusange kugira ngo tubashe kumva ibyari bikubiye mu cyo nakwita icyumweru cya mbere cya kampanye. Dusa naho turangije, cyane ko dusigajemo icyumweru kimwe n'iminsi nk'itanu kugira ngo icyumweru cyo bambe igihe cyo kwamamaza kirangire. Yes, uyu munsi ni tariki 2, dusigaje iminsi 10. Yego, 11 bizasoza kuri 13. Ubwo rero numvaga nshaka yuko utuganiriza, wabibayemo cyane, wakiriye amakuru menshi ava kuri tele, ubusesenguzi bwinshi warabukoze.
icyumweru cya mbere cya kampanye ni icyumweru cyari gikubiyemo iki? Ndashaka yuko uza kudufasha tukagaruka kuri organisation y'uburyo kampanye zari ziteguye muri kiriya cyumweru dusoje, tukaza kureba challenge zabayeho, ibyaba byarabaye bitari byitezwe cyangwa se bitigeze bisa naho bitekerezwaho mu mitegurire y'ibi bikorwa, ndetse kandi tukanagaruka n'imyitwarire ya buri mukandida aho yagendaga yiyamamariza kugeza n'ubu ngubu. Ndumva ugiye kudutwara ukaduhereza ku bijyanye n'uburyo biri kugenda ku masite. Okay, urumva introduction ni ndende, uragenda unyibutsa buke buke. Yego. Ubundi mu matora nk'uko bivuze organisation hari icyo tureba nka forme isura, hanyuma twajya muri fond tukareba ibyabaye, ibyavuzwe, tukanabisesengura cyane, tukareba na buri rwego icyo rwagombaga kuba rwagakoze. Ngewe ku munsi wa mbere wabyo nagiye kuri nigiriye kuri tere kuko nagomba kubanza nkagira ishusho no kugira ngo mbe nafasha abandi banyamakuru bariyo mu byihutirwa bakabaye batubwira. Yego. Ngewe umunsi wa mbere wo kwiyamamaza nagiye Ibweramvura n'ishyaka Green Party, ariko icyayi kinyanye si ukumenya ngo baremerera abantu iki. Ibyo ngibyo nanahamagara Dr Frank akabinyohereza kuri WhatsApp. Yego. Manifesto kuyibona ntago icyo ari cyo cyari kinyanye, ni icyo ngicyo cyo kumenya ngo hari mwuka ki, abantu bahari barangana iki, barasa bate, barareba bate, si baragaragara nk'abariye, baragaragara nk'abasinze, baragaragara nk'abakarabye, ese inzego zitwayemo gute. Iyo niyo sura nagomba kureba ikampa nuko ahandi bimeze. Nagezeyo Ibweramvura ngira ngo saa 7:19. Icyambere hari umutekano usesuye, hari abapolisi batari munsi ya 30. Abapolisi officer cadete, hari abasanzwe mu kazi, abaofisiye basanzwe n'abasuza ofisiye benshi, kandi batagira ubona batuje, batarabaje biteguye intambara. Nabarebaga kuko nabanyuragamo ukabona batatu bari hariya bari kwiterera urwenya, bo bategereje ko hari uwagira gute, uwagira utunga undi urutoki, ariko ubundi bari mituze bari bahari benshi, ariko benshi na pandagari nk'eshatu, imodoka yari bisirikira GR Vigo y'umukara ya fime. Mbese magera mu Kidari ko nahatanze umukandida, mu Kidari hari harimo ubwo ni hahandi hicara abashyitsi, hari igitifu w'umurenge waje hagarariye akarere, Shema Jonas umurenge wa Jabana, yahageze mbere aricara arabyubahiriza. Hari abayobozi muri RGB, harimo na DDG Felicien yari yahageze, n'indi kipe nk'abantu batanu. Nyuma hagiye haza abandi ba Judith baje nyuma. Ikipe ya RGB yambaye majire, hari abari hejuru ya 6 cyangwa 8. Urumva hakaba bande icuranga. Hanyuma ubwo nkajya muri logistique, intebe zo kwicaraho zageraga muri, ngira ngo bari babanje gutegura aho ngaho ahatwikiriye intebe nk'ijana, hirya iruhande rwa bande hari nk'izindi 50, nyuma bazana izindi. Abari bicaye bageraga nko muri 200, ariko abahagaze nabo bari benshi. Ubwo rero njye ubwanjye akazi nari nkarangiye, nta nubwo nategereje ko birangira, kuko iyo image niyo nari nkeneye. Ntabwo nari nkeneye kuvuga ngo avuze iki, ashobora kuvuga uko ntabyumva bikaba byanaduteranya, kuko kuvuga byo abantu benshi barabizi ko nanjye mvuga cyane. Iyo uvuze ubeshya, iyo uvuze ugoretse, iyo uvuze upfobya, iyo uvuze ukabya, ibyo byose mba mbireba, ariko ukareba logique y'ibintu. Ndumva ari byo bintu nabashe kubona. Ikindi gishya muri ano matora mu bya organisation n'umutekano, nuko abakandida president bapangiwe abarinzi special. Ntabwo ari nka bya biri bya mbere ubuntu aza afite ubuntu bakorana mu biro, cyangwa umushoferi ari ukingura urugi. Bafite ababarinda bateguwe, bahawe. Ntabwo ari umukandida wamwishakiye cyo mbona cyo, kubera ko abo Frank yari afite nka 5, Mpayimana Manzi afite 2 cyangwa 3,
baba bambaye kimwe, ishati ya buresiyeri n'ijire y'umukara. Abo bose abareba mu mavideo, ariko Mpayimana abo bantu baba bahari nuko Frank baba bahari, nabo bamukingurira, niho bagapanwa aho yicaye, hari hakaba harundi, hari hakaba harundi, hari hakaba harundi. Ibyo narabibonye, ntabwo mbere nta byari bihari. Niyo mpamvu buriya muri 2017 wumvise ukuntu Mpayimana bigeze kumwitambika za Nyamyumba muri Rubavu. Frank Habineza sinzi ibibazo yagiriye Nyagatare, hari n'ibyo yagiriye Kirehe. Manza yaragiye kwiyamamaza, hakaza abandi bafite amadarapo y'irindi shyaka, yanabigarutse ati uyu munsi mwitwaye neza. Ubwo nibyo nari ngiye kureba umunsi wa mbere, ariko ubwo nahise ngaruka njya muri studio, ariko nari mfite image yabyo. Abaturage baragendaga, utari interese na kampanya akikomereza. Abapolisi bari bahari, ushaka gushungera agahagarara, uwaje muri kampanye nawe agashaka icyicaro. Mbese ubona ari ibintu bifite umucyo, bifite umucyo. Ngira ngo wari umunsi wa mbere. Icyo gihe umukandida wa FPR yari ntuza, yari Musanze i Busogo, Mpayimana yari Mahama, PS Imberakuri yari Rwinkwavu. Ngira ngo PR icyo gihe ku cyumweru ubwo yahise iza kuri stade, ngira ngo Nyamirambo kuri tapiru, aho twitaga tapiruje, aho hose habaye vert. Donc urumva ibyo byatumye ngira image. Mu gitondo nahise nkora ikiganiro, ngira ngo nagiye kuri BNDB ndekrive ibyo bintu, n'abanyamakuru bangishaga inama navuga murebe ibyo bintu bidasanzwe. Ntabwo ikihutirwa ari uvuga ngo umukandida muri content yaravuga iki, ahubwo hari mwuka ki. Kuko kameme nk'umuntu mukuru ushobora kureba abantu, ukareba uburyo bakeye, ukareba imbaraga bafite, ugahita upima uko babayeho, n'icyabazanye ushobora kukimenya. Waza no gushyikira umukandida n'uhanyuza areba, n'ubona umwana cyangwa umuntu umudamu ahaciye yikorera agafuka k'imyumbati agahagarara, ntabwo umubara nk'uwaje muri kampanye. Donc urumva ngira ngo mu minsi ya mbere nuko byagenze. Ntabwo nabigarukaho ahantu hose, udushya twagiye tubamo. Mpereye nko ku mukandida wa FPR Inkotanyi i Rubavu, habaye umubyigano, hapfa umuntu umwe, undi Manza yaraguye mu bitaro, ariko umuryango ufasha mu gutabara. Hari aho numvise i Muhanga umubyeyi wabyaye wafatiwe n'ibise kuri site. Nabyumvishe Rusizi. Donc utwo tuntu ubundi nyine itangazamakuru ubundi abanyamakuru bagiyeyo badatangaje bene ibyo, bakatubwira ngo imigabo n'imigambi ya kanaka, no, iyo twayisanga ku rubuga rw'ishyaka. Ariko ibyo bishya uwo mubyeyi wahabyariye wabyaye avuyeyo, ubwo wenda hari n'abandi. Ibyo byari bigomba kuba ari ibintu bishya. Amasite yaratandukanye. Nza kumenya ko ntuze PS Imberakuri ijya Gisenyi, ijya Rubavu ya parike, ngo bahuye bageze mu nzira, polisi ikabahagarika ngo baragenda baririmba, ikabatindana. Kandi na wa muvundo wa Rubavu harimo ikibazo kijyanye na traffic. Hari impanuka nanone yahitanye 4 Huye, bari bagiye muri kampanye. Aho niho navuze ngo bino bintu amashyaka abiyamamaza bafite uruhare rwabo, itangazamakuru rifite uruhare rwaryo, neke ifite uruhare rwayo. Turimo turaburamo polisi ntivuga, irakora ariko ntivuga, ntikomunika. Yego, umuvugizi wa polisi yavuze ko biteguye, kandi nanjye narabibonye ndabihamya. Ariko abagenerwa bikorwa ba serivisi za polisi ntago bazi uko bagomba kwitwara muri bino bihe. Ndateganya ko ejo nshobora kino cyumweru ngomba kuvugana gutumira umuvugizi wa polisi akatubwira ibyabaye, byo byarabaye. Abajya ukabona moto iciyeho ihetse 5 nta casque, umuntu akajya gukora demonstration z'uko azi moto atera za triari, kandi ubwo ni risque kuko arimo araje n'umuhanda. Ari abo bagenda baririmba mu modoka ise biremewe cyangwa ntibyemewe. Ari nk'iyo incident yahuye, iyo haba hari amabwiriza abwira abaturage ati nubwo mugiye mu gikorwa cy'ingirakamaro, ariko
mumenye ko Mwitware uyu muke. muhanda urimo imodoka urimo kwasiteri urimo za hoho so ntabwo zibizi ntabwo zizi ibyo mugiyemo ubwo butumwa bwagomba gupasa ariko ntarirarenga muri kino cyumweru buramutse buciyeho gusobanura insida zabaye uko byagomba kuba zakumirwa hanyuma n'ubutumwa aho tugeze kampanye iracyabura iminsi 10 ariko nanone no gutora hari ubutumwa bugomba gutangwa Cyane. kugera umukandida uzatsinda arahiye aho ngaho hose polisi ifitemo akazi kenshi kuko harimo umuvuma cyane umuvuma simvuga wenda polisi yo kuvuga ngo mu kabari barwanye oya cyane cyane kuri site ku masite ahantu abantu bahuriye ari aho bazatorera ari aho biyamamariza ariko niyo mihanda kuko ntabwo kwiyamamaza bihagarika ibindi bikorwa so ni gute site ahantu bari kwiyamamariza hagomba abagiye kwiyamamaza n'abagenda uwo muhanda basanzwe bawukoresha biragenda bite niba umukandida ari Busogo Byangabo izijya Rubavu zirakomeza zigende ariko zigende zite ari abaje mu gikorwa cyo kwiyamamaza bitware bate ari uri gutwara yitwara ate kuko hari amabwiriza agomba kugira ibyo byose umuvuduko ugomba kugabanuka ariko n'abaturage bakirinda kujya kuje na circulation cyane ibyo byose rero ibintu byinshi rero byagiye biva kuri icyo kintu byinshi ibyabaye bitari byiteguwe ngira ngo nubwo butumwa polisi itatanze hakiri kare yavuga ati dore bimeze bitya nk'ubu site ya Gahanga barimo barayitegura ejo nagiyeyo bazahiyamamariza kuri 13 ni ku muhanda inzira ya Bugesera ntizahagarara sibyo abajya Ruhuha abajya Ririma bazakomeza bagenda so nukumenya ngo kuri 13 kara gace ka Gahanga abahatuye abava Karembure abava Rwabutenge abava za Murinja bazitware bati ari urenterese ku gikorwa cyo kwiyamamaza ari utarenterese uri mu bye bigende biti rero nibyo utwabaye ni nkaho twaturutse nibaza ko communication itagenze by the way niyo ndabizi nzamutumira kandi azaboneka ariko ko yakomaze kubivuga na kenshi nawe bashobora no kuba polisi ishobora no kwibwiriza igasohora itangazo kabwe abaturage mumenye ngo ibi mwirinde ibi abakoresha umuhanda mukore ibi abatwara imodoka abatwara abamuti ibintu nk'ibyo ujye kubona se niba hateganye mu mutira atwara batanu bitemewe koko ise hari ibintu hari ibyo hari message polisi yagomba gutanga mbere yuko bino bintu bitangira ngira ngo ariko nk'ubwo ngubwo haba hari nka zira nzego zikora ibijyanye n'umutekano wo mu muhanda zira traffic police kiriya gihe wagira ngo ntabwo ziba zikiri gukora iba yabarenze ariko use wowe niba umenyereye niba traffic police imenyereye ko muri minota 5 hacaho imodoka ebyiri hagacaho abaturage 20 none hari situation ituma ngo mu muhanda harimo abaturage 200 harimo n'imodoka 50 yaba gikora iki igishoboka n'ukubwira abo bantu za modoka kugabanya umuvuduko byo nitegeko ariko n'abaturage kutiroha mu muhanda bakagira umwanya basigira za modoka ubwo ni ubutumwa bugomba kujya ntago wabona abapolisi bagiye yakora iki icya kabiri umenye ko umupolisi iyo imodoka zabaye nyinshi umupolisi akajya mu kuzikontorora nawe ateza mbutayaje yego sibyo se ntago hari ahantu umupolisi agenda n'karine cyangwa ka kantu barandikira abantu urandikira abantu ziri kuza ari 20 mu gihe uri kwandikira uw'imbere izindi 19 ziratonze inyuma yego ni ukwigisha rero aho ngaho ni ukwigisha kurusha guhana ubutumwa polisi yagomba gutanga n'ubwa prevention gukumira ibyabo naho uvuga ngo urashyiramo abapolisi ntari uwababona ntago wababona yakora iki imodoka zishoranye ari magare wafatamo ifite ikosa wajya kurira ngo itara ngo sigarasa ntizikora ibyo ni impossible kuko hari igihe umuzayirwa yajyaga avuga ngo car mystère est trop impressionnant on n'ose pas désobéir hari ibintu birenga ugahindura strategy ntabwo muri fure ahantu hateraniye abantu 200 wambwira ngo umupolisi hari yazanye karine ntabwo icyakabiri ujye wibuka ko mu Rwanda tudahana abanyamaguru kandi noneho muri ibi bihe nibo bagira amakosa menshi byose nibyo byatezwaga amakosa yabaye niyo bayateza none so rero urumva ni question yo gutanga amabwiriza mese no kujyanamo nta ruhande na rumwe rugomba kuba nibihe amatora nibihe bidasanzwe buri ruhande rugomba kutsa naho rudubla uko rwakoraga
niyo mpamvu uri kukubwira ngo nkora ibiganiro 3 ku munsi, umunyamakuru uri kuri tera akora inkuru 3 ku munsi, polisi yongereye abapolisi mu muhanda, abakandida bongereye budget, ni byinshi, neke RGB, indorerezi, ni ibihe abantu benshi bakora nka triple y'ibyo bari basanzwe bakora cyane rwose. Buri rwego rero nta na rumwe, wenda icyo ntazi ni igisirikare, uruhare rw'igisirikare muri bino bintu nta n'urwo mbona, ubwo ni ukurinda inkiko, ariko rwose nta na hamwe, nta n'umwe wagombye kuba, donc effort zose zikuba kabiri. Abanyamakuru, ibaza umunyamakuru ugenda Rusizi, Nyamasheke, Rubavu, donc nta munyamakuru uherukiwe, baragenda bakaba bagiye. Ibyo byose ni kwa kudubura, ni kwa kutripura effort wakoreshaga mu kazi gasanzwe. Nanjye simbyinubira kuba nagenda, kuba nasesengura kampanye y'akarere kamwe, yakwimukira umukandida yakwimukira mu kandi nabwo nkongera, kandi n'ibindi nakoraga bigakomeza. So rero ni ukuvuga ngo buri ruhande rugomba kugira uburyo rwongera ama effort, n'abatanga izindi service zose. Buriya hakabaye kuri site, hakabaye hari n'abantu bacuruza amazi cyane n'utubombo two kugira ngo n'imitaka izuba ryaba ryinshi umuntu akawugura, abagurisha imyenda, imyambaro ijyanye n'amashyaka bari kwamamaza bakabaye bari aho ku masite. Ibyo bintu byose ni ukudubura les efforts. Mu gihe cy'amatora abantu benshi bakora pas moins de 18 heures, nibura amasaha 18. Hari n'abayarenza byo ndabizi, nk'aba bari muri timu itegurira umukandida nk'ubu Gahanga. Ejo nahanyuze, ejo yari tariki ya mbere, hasigaye iminsi 11 ngo bajye, ngo umukandida wa FPR ajye kwiyamamariza, ariko urebye imbaraga zari zihari, icyo nzi cyo hari nk'imodoka 36 ziri gutegura iyo site. Isite isigaje iminsi 12, bivuze ngo uko byegera umunsi nyirizina ni nako imbaraga ziyongera. Babyumva, bamaze kubaka ibyo byose. Nuvuga ngo izo effort buri wese, buri ruhande ruri gukora hose byakabaye ari uko bimeze. So numva muri make situation y'amatora ntabwo najya kuvuga ngo city ni nyinshi, kandi abiyamamaza nabo ni benshi, hari nabo tutazi. Cyo kuri icyo nabashije kuromarika nuko guhuza amatora y'abadepite na president byatumye abakandida abiyamamaza ku budepite gusa, nta makuru yabo, niba nta banyamakuru batwara, niba donc abakandida president bamize imitwe igiye kwamamaza abadepite gusa. Urumva biba bigoye yuko wa deploying itangazamakuru ahantu hari umukandida president bamusabye. Hari ibigo bifite abanyamakuru benshi, ariko nibaza ko ntabo basabye tout simplement, kuko hari ibigo, hari n'ibigo twohereje abarenga 3 kuri site ya FPR, kwa Green Party, muri Green Party twohereza undi, no kwa Mpayimana twohereza undi. Nibaza ko ntabwo babasabye tout simplement. Bacyokora PS imbera kuri yo yaje iwanjye kuri Karegeya Omar Pano, nabyo ndayishimira. Ubwo ni nkaho ari munye makuru wayo, nubwo ntajya kuri tele. Nababwiye ko tele byo bitashoboka. Na Green Party yari yabisabye, mbasha kujya kuri site ya mbere, hanyuma mbapangira undi, shaka undi munyamakuru ugenda mu mwanya wanjye, ko ntabwo byashoboka. Ntabwo ngiye njya kuri tele mu bihe nk'ibi, kuko iyo ugiye kuri site imwe izindi zirakubura. Ariko iyo nicaye hamwe nka coordona, kuko no muri 2017 niko nari imeze muri Bwiza, no muri icyo gihe muri Bwiza twari twohereje abanyamakuru ku masite yose, bo bakomeza bazana twe tukagerageza kubisesengura mu nkuru, tugakora izindi nkuru zanditse. So rero ntabwo wagera kuri site zo. Iyo ugiye kuri site umenya iyo ngiyo yonyine, ariko iyo ugumye muri studio zose bagenda bakuzanira uri muri centre. Iyo niyo difference. Baragira bati rero ku bintu bikireba abakandida bose bari kwiyamamaza ku mwanya wa president, ari umukandida w'umuryango wa FPR ndetse wa Green Party n'uwigenga, baragira bati haje kugaragaramo ku ikibazo cya mikoro, by'umwihariko ku ishyaka rya Green Party ndetse no ku mukandida wigenga Mpayimana. Dushingiye ku buryo twabonaga ahantu biyamamariza, uburyo hateguye, ukabona mbega ni ibintu bikiri basic, birimo amikoro adafashije.
ati ibi ngibi kandi biza bigatuma bigaragara yuko amatora bimeze nk'aho rwose nta competition irimo, nta hangana irimo, kubera ko imbaraga ziramira izindi. Competition icyo wise icyo ijambo competition competire ni wamugani ni nk'iryo hangana nyine. Natanze urugero ariko ni nka concours au contraire. Concours niyo ishobora kubonekamo ugira 100% n'ugira 0, ariko competition bise nkubwire ngo iki urugero natanze, fata umunyonzi wo muri Eritrea aje kunyonga mu Rwanda, ahuye no muri Botswana, bati urugendo ni Musanze, harimo n'abandi. Uwo muri Eritrea ageze Buranga, umukurikiye ageze Ishyoro. Iyo ntabwo ari competition, iyo ntabwo ari competition. Kuko no muri futu haba mpaga, kandi mpaga bayihutaje, ina pa compete, ntiyahanganye, no yahutswe bagatera hariya ni bitatu muri futu, ntabwo yaje uwo muntu, iyo kipe ntiyaje, mpaga ya bitatu. Ariko kuvuga umuntu niba umunyonzi wanjye wa mbere ageze Buranga, umukurikira ataragera na Nyirangarama, nayo ni mpaga, ntabwo ari competition. Uwo ameze nk'utaje, cyangwa se wa wundi yaje hatagomba. Nibyo turimo rero, ari mu mafaranga, ari mu baturage, ari mu bitana amahuriro, ari no mu bivamo, ibyavuyemo 2017 ntabwo ari competition. Umwe akagira 98 n'ibice, babiri bakurikiyeho bakagabana rimwe n'igice, rimwe ntabwo yari competition, ntabwo ari competition. Iriya ni nka concours, kuko concourir courir avec ntiwemerewe gusiganwa bigize, ariko gukompeta. Reka tuvuge nk'urundi rugero, uzanye Tyson arwanye na Karegeya, urambwe ko kuri Tyson nino rye sinarikoraho, ashobora no kugica ntarakora no ku mubiri we. Iyo ntabwo ari competition, kanagukubita atanagukozeho. Gukonkura byo birashoboka, hakabonekamo abambere, ariko nka biriya byabaye muri ntuza competition, iriya nka biriya byabaye muri Kenya, Raila Odinga na Ruto 52 48 ejo bundi byarabaye ntani muri Afrika y'Epfo, Ramaphosa na zo urumva. Biriya ntabwo rero wabyita competition, le terme yabibaye déplacé, ça c'est pas compétir. Aya none se koko nuko competition itakabaye ariyo tugira muri ibi bihe by'amatora, cyangwa nuko ahubwo ibyabaye byatumye tugomba guhindura inyito ntituze kubona ko ari competition? No, sinzi niyo nyito uyikura, ntabwo ari ya neke. Aya neke ifite ukundi byita, ariko nyine biva ku bakandida na calibre yabo. Wari uvuze ngo bijyanye n'amikoro ntabwo ari amwe, ariko se umuhaye Imana utangiye akazi, tutsipoze ko wenda hari abamuhemba miliyoni 2 kuva bintu umwe ibayeho, umwe ntiyabayeho muri hafi muri corona ngira ngo ntabwo irarenze imyaka 3. Mpaye Imana umuhaye umushahara wa miliyoni 2 ku mwaka ko ari 28, agomba 24, agomba kuvanamo n'izindi dépenses mu myaka 48. Yakodesha kwa stera akagira gutaka, agashaka abantu akagira site gutise. Icya kabiri arafata stade atize abarayuzura. Reba amafaranga nta bantu bamuri inyuma, sibyo se? Wenda ashobora kuba afite abatera nkunga ariko batari benshi. Green Party we nibura ni umudepite, Green Party imaze imyaka 3 mu nteko, ibaze wenda umushahara wa miliyoni 3 ni 36 ku mwaka, sibyo? Ni babiri, ubwo ni 72 mu myaka 6, ubwo ni magana ngahe? Zarenze magana. Gukongeraho umusenateri nawe wongereho izindi nk'izo ngizo. Abo bantu bahembwayo kuba bakwinvestisa mu ishyaka, kandi n'abandi babo barakora. Biratandukana na Mpayimana uyireba we wenyine. Ngaho rero bigereranye rero n'ishyaka rimaze imyaka 30 na ubutegetsi, rifite abameya hejuru ya 3/4 ari abaryo.
abagitifu hejuru, abacuruzi tokameme ubose koko urumva atari Karegeya na Tyson barwana. ubwo ahangaha ushobora no kuba wenda sinzi n'ubundi ukuntu kibajije biriya ntabwo nabitekerezaho, niba umwe mwise Karegeya undi nkamwita Tyson, ibyo ntakwirwa ubibazaho. Reze abantu baje batakuzana na matatu twatumira bisi tutagikora mu mujyi wa Kigali, yego abantu be ntibakuzura matatu, undi afite kwasiteri 5, ibyo nabyibagiwe. Green Party icyo gihe ari ifite kwasiteri nk'5 cyangwa 8, yego undi yewewe nakubwiye ngo abantu dore imodoka ziri ku kiwanja cya Gahanga aho bari gutegurira umukandida FPR aziyamamariza kuri 13, yego imodoka zihari zingana niziza aho Green Party bayiyamamarije. Aho ni mu mitegurire, voilà mu mitegurire, nta kampanye ntiraba. N'ubu ugenda igahanga imodoka urahasanga ziri mu gikorwa cyo gutegura site zingana nizaje mu gikorwa cyo kwiyamamaza kwa Green Party. Icyo uracyumva kirumvikana. None ubwo urageranya koko undi arubakisha podium ya rukarakara kama kafone katavuga. Oya iyo dosiye numva irihagije, sicyo kuvugaho kuko biragaragarira amaso, nta nubwo wanabisesengura. Ariko tujye twongera n'akandi kantu, umukandida wigenga ni umukozi w'umukandida w'ishyaka riri ku butegetsi, bamuhaye akazi. Muri gihe ntabwo uriya mukino mwumva habayemo icyitwa guhangana, wajya guhangana na sobuja ari guhangana byenyewe umuntu waguhaye akazi ko bigoye. Niwo kuvuga ngo iyi ministeri washyizeho ikampesha akazi, nje gukosora ko wayishyize bitari ngombwa. Muri make sinagomba kubona akazi kandi ari wowe wampaye akazi, nje gukosora ibyananiye wampaye akazi gute se ari ibishoboka? Umuntu ntabwo byumva uriho niko aya ari naho bamwe bahera bavuga bati rwose dore aba bakandida bari guhangana n'umukandida w'ishyaka rya FPR ntago bari kuri calibre rero ko baba bari kumwe nawe mu matora. Ngiye no kubivuga sinakwirwa mbivuga kuko birigaragaza. Nyine reba mu mafaranga, urebe mu bantu, urebe muri experience, urebe nibyahurira heko. Urimagine ishyaka rishobora kuba rimaze imyaka 35 nibura buri munyamuryango nibura atanga 1000 mu kwezi cyonyine kimwe. Fata rero bari abantu baje Busogo cyangwa Rubavu, tufata 200,000. Abo bantu 200,000 bari aho bamaze imyaka irenga 10 batanga nibura 1000, kandi ubwo simvuze ko harimo aba 5 n'aba 50 n'abijana. Fata average y'igihumbi, dufate abo bantu babare, fata bakuba 1000 buri kwezi mu myaka 10. Yego ureba ayo mafaranga ayihorere yashyize ku ruhande kuko ni menshi cyane. Wese ugura mugeranya uwo mukandida wamugeranya n'uvuye mu Bufaransa ejo bundi akora itangazamakuru, niko navuga. Abonye akazi ku mpuwe z'uwamutsinze, hanyuma urabigeranya gute se? Uwatanze akazi n'uwagahawe urumva bajya kameme. Ni Karegeya na Tyson nyine. Umwe arakereye akazi agahamagara umuntu w'inukuri. By the way, Mpayimana ni wabaye wa kabiri muri 2017. Yego n'ubu wabona bishobotse. Ariko se uwa mbere yakereye akazi ahamagara uwa kabiri aramuha. Izo bwazo tugiye gukuba ya mafaranga wasanga ari miliyari 24. Izo zose 1000 ku muntu, 1000 ku muntu, ku bantu 200,000 mu myaka 120 agize imyaka 10. Ubonye angahe? Miliyari 24. Mbuze ngaho. Abacuruzi se wababaze? Twavuze ku 1000. Muza ndengo y'igihumbi gusa. None se arimo ngaho gereranya rero numaze imyaka 2 mu kazi yahawe n'uwamutsinze.
wari uvuze ati birashoboka yuko Mpayimana ashobora kongera kokipa umwanya uri imbere y'ishyaka rya Green Party cyangwa Mpayimana ashobora kongera akarusha Green Party, ibyo birashoboka. uteye imetero nihe bishobora gushobokera cyane ko urabona ubwiganze bw'abantu. No, rega Mpayimana navuga ngo ikira experience, amateka, by the way Frank yahoze muri FPR, si byose yego, bishatse kuvuga ngo nabake ya afite nabo yambuye FPR. Mpayimana we na experience ye from radio Agatasha yakoreraga muri Congo, muri Zaire icyo gihe, akakora urwo rugendo rwose akagera Congo Brazza, yanditse n'igitabo. Iyo nzira bo bayiziranyeho nabo bashobora kuba bamuzi nyine iyo mikorere, baguma ari babandi. Abo ntago bajya kuri Frank. Yego, Frank bakeya abona nababa bavuye muri ryo yahozemo. Urabyumva? yego. ariko Mpayimana abamuzi, abo baziranye muri urwo rugendo, ni fidele kuri we, ntago bagira gutya, sibyo? Bajarajara. Iyo ntacyo niwe ubyivugiye. Ntabwo bari hamwe uko bamutoye ubushize, n'ubu bashobora kuba bariyongereye. Ntabwo bikeneye no kwa niyamamaza cyane. Ni vierge aho hantu, aho akura ari amajwi uko angana kose, hari vierge, hari vierge. Wenda ashobora kuba bavamo bakabatara kuri FPR, ariko Frank nk'umuntu wakuriye wabyirukiye muri FPR, biba bisa naho ni nko kuya Frank abona asagutse kuri FPR, ariko Mpayimana no yijagajagiye naye bayatsimbarayeho abayamuha. Ariko nayo mateka ubwayo amuha ubudasabwe. Yego, ubudasabwe. No, urumva aramutse arushije Frank nta gitangazo cyaba kirimo. Hanyuma rero ku myitwarire y'abakandida nanone ku byagiye bigaragara muri manifesto zabo bagiye bageza ku baturage, hari abagiye bagaragaraho guhiga imihigo bigaragara nkaho idashoboka kwihigura, cyangwa se kubaza ngo ibi bintu bahiga by'ubwabyo ibintu bishoboka. Nujeneralize nge ntago njya mu kigare. Urawuvuga turebe feasibility yawo, hari ishoboka, hari idashoboka, hari isaba izindi mbaraga, ariko igashoboka. Wenda keretse uwahiga kugira Nyabarongo urubogobogo. Reka dufate nko kuri Green Party kwa Frank Habineza, guhiga ko umuntu uri buvana abantu ku kurya rimwe cyangwa se ku kwicwa n'inzara ntabone ibiryo, ukamushyira ku kurya inshuro 3 ku munsi. Uti ntibishoboka mu gihe kingana iki? Ubuzima bwose birashoboka. Isufi yo gushyiraho ingamba zigabanya ibisambo, amafaranga inyerezwa rye, imishinga yo muri Rabu na Minagiri igahabwa agaciro, ukegereza abantu imbuto n'ifumbire, abantu bagakora, ibisambo bikagabana, ukagabanya barya ibya rubanda. Fini. Amafaranga asirikira muri kino gihugu uyagabanyije buri munyarwanda na gatanu twarya. Uravuga ngo icyo ni impossible? No. Ko bigoye. Ahubwo biragoye nyine no kugira ingamba zo kugabanya anyerera. C'est tout. Ubu kibaza ku buryo wenda nyine wamubaza uti ingamba ufite ko turabizi amafaranga ari muri kino gihugu yadutunga twese. Yego. Ariko bamwe barikubira kurusha abandi. Garagaza ingamba zo kugira ngo hatagira bikubira. C'est tout. Ugabanyije kwikubira kwa bamwe no kunyereza cyashoboka. Nta munyarwanda waburara. Ubuzima bwose. Bujye musoma raporo Auditeur General. Use depite ntuza Eugene Musorini wari mu nteko ahagarariye icyiciro cy'abafite ubumuga, ubu ari ku rutonde rwa FPR. Yigeze kubabwira ngo amafaranga ajya Minagiri arutwa naguza ibiryo abaturage bakarya, kuko ajya Minagiri na Rabu apfa ubusa, nta resulta zabo. Imishinga yo kuhira ikudere n'ibishanga rikada, ibyo se nevuze so honorable.
n'ubu arasubira mu nteko yarabivuze kurya na gatanu twarya bisaba nyine hari wabyise iki icyo Frank yavuze terime wakoresheje niyihe nari ndi kuvuga ku mihigo ishobora kuba bigoye ko imihigo irashoboka ahubwo ingamba kandi byose ntabwo wabivugira muri kampanye avuga ikiri ki ariko bishobotse umwegereye muri interview umunyamakuru akamubaza ahita kwereka de strategy uko byakorwa ingamba zatuma abigeraho reka nkwibutse wenda wowe wari kukibagirwa yageze Kirehe aravuga ati amazi kuri buri muturage kandi litiro 100 z'ubuntu atishyura uti ntigishoboka kirashoboka ntigishoboka bitewe n'uburyo tubona ibintu rega ubyine wowe uwo muhigo ufata gute uwo nguwo yabemereye 100 litiro z'ubuntu amazi meza amajerekani 5 none amajerekani 5 y'ubuntu ku munsi yego birashoboka ntibishoboka kandi hari naho tubona ataranagera na gatoya none ubwo kuyahageze ukageraho nubwo bayabonera umuhigo urashoboka uwo muhigo urashoboka soma raporo auditeur general urebe apfu busa muri WASAC urebe inganda zitagera kuri capacity zaherewe ubushobozi uvuguruye WASAC na litiro 1000 z'ubuntu twazibona ayo ndabona bigutunguye WASAC buri mwaka niko bagaragaza muri raporo ya Hotel General bagaragaza amazi yapfuye ubusa atarishyuwe ayishyuriwe ubusa hakabamo uretse mu mwaka WASAC buri gihe muri planning zayo ipangamo n'igihombo nese ushatse strategy zituma WASAC nta na litiro imipfu busa ntago yajya ku muturage akayibonera ubuntu aho kugira ngo ipfu busa umuturage yayibonera ubuntu ihombe bafunga ibyo byuho ukoze strategy ifunga ibyo byuho umuturage yabona amazi y'ubuntu litiro 100 ni nkeya rwose kuko urumva nawe nawe ababibona ni umudepite uri umwungirije ashobora kuba ari no muri park byose amaze imyaka ingaya bireba abo napfu busa yishyuwe na leta ibiri mu gihugu ibyo igihugu kiba cyatanze bigomba kuba ku benefisi y'abaturage bose bicunzwe neza ari gatatu ku munsi twarya ari amazi y'ubuntu twayabona byose byashoboka ariko nukuziba ibyo byuho ahubwo wenda ukomaza ngo ibi byuho wowe wabizibisha iki gurundi rugero ejo Nyamasheke avuga ati nzashyiraho ishuri ryo kwigisha koga ubundi kwigisha koga kwigisha kuroba kwigisha gutwara ubwato abatwara ubwato ubundi mu Rwanda biga he bigira he ubwo se ngo ntibishoboka ahubwo si ikigihe cyose kuki bitabaye inganda zitunganya isambaza ziri he urumva ngo ntibishoboka ko tumba ngo TVET yigisha kubaza kubaka iyo kuroba kukitabaho iyo gukora inshundura kukitabaho iyo gutwara ubwato kukitabaho question de priorité cyane isambaza buri munsi twumva ngo bazanye ngo kareremba ngo zifite imyenge minini ngo mitoya ngo zitwara twose ne zirava he uru mu Rwanda gukora uruganda rwa kareremba Ubuse tuvuga ko ari impossible. Cyo kirashoboka. Kuki amashuri dupanga uturere iyo tuvuze ngo turashaka TVET yigisha ibi. Tutabanza ngo turebe ngo hano dukeneye iki niki. Nk'ubu Musanze yagombye kuba ifite TVET yo gukora inyongera musaruro. Yo gukora amafumbire, yo gutubura imbuto. Cyane. Ibutura cyaje kuzana imbuto za Uganda. TVET zihari zirigisha iki. Mu Mutara tukiga twabona yo TVET yo gukora fromage. Yes. Ko naho dufite umusaruro w'ibikomoka ku matungo. Alors, ubwo se nagerajya gatara kabivuga usibye ko yahavuye cyangwa nundi. Nese urashyira fromage urazishyira ahantu hatari inka. Kwigisha kuroba nubwo ntaho mbizi mu Rwanda ukabijyana ahatari ibiyaga. Yego. Gafata umusaruro biva ku masaka ukabishyira Kamonyi kandi Gicumbi. Uruganda rw'Ikigage Kamonyi ari heza Masaka. Ugafata aya buriya kandi ushize banza niba ari hano nabivuze. Ubundi
nubwo igihugu ari kimwe, buri karere gafite realite zitandukanye n'iz'akandi. Twakagombye kuva muri icyo kintu cyo kubitekerereza byose mu buryo bumwe. Niba Nyagatare bashaka kuramforusa ubworozi, uruganda rw'amata y'ifu bibe priorite hariya. Na Nyamasheke yijya muri ibyo by'inganda, ni bafite ikawa, bafite isambaza, ibiriyo byose nibigendera aho ngaho. None Nyamasheke itunga igihugu ku mafi, ni ikawa ijya hanze. Nyagatare itunga igihugu ku mata, Kibungo, Ngoma na Kirehe bitunga igihugu ku bitoki, Musanze, Nyabihu na Rubavu bitunga igihugu ku birayi, Gicumbi ku masaka, cyangwa se Gatsibo, ibintu nk'ibyo. Ariko urajye ibyo rero ntabwo kubivuga, ntabwo ari ukuvuga ngo yisumbukuruje, ntabwo ari ibintu bidashoboka. Ni kesi yo kubitekereza. Meya urareba, meya wese yagombye kwicara akavuga ngo izi tiveti zanjye zaje tagitari yiye. Ni gute wakwiga Nyagatare stage uzajya kuyikorera ku Kibuye? Iryo shuri ryagiye ku Kibuye ubundi. Ishuri rya tourisme Igicumbi ryaba ari kwiga ibijyanye n'ubworozi. Ishuri rya tourisme Igicumbi riramarike, ryagiye Musanze cyangwa Rubavu. Nibyo niyo mpamvu nawe agenda akabwira abantu aho ageze par rapport y'ibyo abona ko bakeneye. Uruganda rw'Imutobe, Kibungo ntarwo. Urumva rero nta kandi bitoki ni byaho rwose ntabire. Ishuri rya tourisme kubungabunga amaparike, ishuri ryagombye kuba Musanze cyangwa Kayonza ko hari parike nationale. None riri hehe? Riri Gisagara. Tourism y'Igisagara we afazari Nyamagabe nakwihangana, ariko Igisagara cyangwa Kamonyi se urahagera tourism yigiye. Umunyeshuri yiga Kamonyi najya gukora stage ajye Musanze, uramuvunye warijyanye Musanze. Reka bifate kugira ngo abantu babyumve. Hano ntari ishuri ryitwa ngo ni African Leadership Academy hari University iba hano i Masoro. Kuki bayizanye mu Rwanda se? Nuko umunyeshuri waho stage azayikorera muri RGB, ayikorere muri Rariga, ayikorere mu mujyi wa Kigali, ayikorere muri za ministeri, kuko kuri leadership u Rwanda rufite aho ruhagaze. Kuki barizanye hano? Kuki barizanye hano? Niyo mpamvu rero n'iryo kuroba rigomba kujya Nyamasheke, irya fromage Nyagatare, irya tourism Musanze, ibindi ibya sudire kuba ko hano i Kigali bubaka ibyo byo mu Gakinjiro byakabego nk'ubu ryagomye kuba ari mu Gakinjiro, ibyo gusudira no kuba amativeti menshi yakaba yari hari Gasave, bese umurenge wa Kinyinya, umurenge wa Kinyinya na Gisozi, bari abantu bari mu Gakinjiro. Amashuri aho amashuri yigisha biriya bakora yagombye kuba ozarantura yahariya. Urabyumva? Ishuri ryo kubaza Bugesera nta mbaho zihari. Imbaho ziri Nyamagabe, ziri Karongi. Gusatura, urigisha umuntu gusatura w'Ibugesera. Nta giti kiri Bugesera gikenera urukero. Ko nyumva ni hahandi usanga ngo twize ibintu ariko none nyine uwabipanze panga gikise. Nta mashyamba hari. Ibiti Bugesera ifite ibiti bizana umwuka, ntabwo ari byo kubazwa, ntabwo ari byo kubaka, nta bihari pe. Ariko washyize tivete bwigisha ngo carpentry menuiserie. Ngibyo no amahoteli Kigali Tsoke, ariko ubukerarugendo kubungabunga environnement hari aho biri cyane muri Nyungwe. Cyokora ndabyibuka mu Ikitabi hari IPRC Kitabi, Imanzi irimo ibintu nk'ibyo bya tourism. Hari aho biba byakozwe, ariko hari n'ahantu ubona ishuri ukavuga uti irira mari cyangwa byatekerejwe neza mari cyangwa ubuhinzi n'ubworozi muri Nyarugenge kweli hatemerewe kororerwa, nta tungo hagera yabazwe. Ariko ubworozi Bugesera ushobora ubworozi bw'inkoko, kuko hari tere, ubw'inkwavu, ubw'ingurube, ibyo ngibyo birashoboka, kuko hari naho wabikorera pratique. Reba Nyarugenge, Ubucucike, Kicukiro, Gasabo, uti ngiye kwigisha korora gutiza. Kiretse ari imbwa n'injangwe nizo mbona ko nibwo bworozi bw'abakire. Ubworozi bw'abakire bari muri Nyarugenge na he.
tumera nk'abagana ku musozo rero ngira ngo wenda abadukurikiye barimo barumva uko birimo biragenda kandi n'ubundi ni ibintu tuza gukomeza kuganiraho oya byinshi ibyo ntabwo bamuhaye ingero zihagije kugira zose tuzisesengure ariko pratikoma byinshi byo bavuga birashari bibishoboka ariko bikeneye izindi ngamba ziremereye nanone ariko zitavuga ko zidashoboka nanone yego si question management gucunga neza ibya rubanda ibyo ni ibintu byoroshye gushyiraho ingamba abantu bakongera bakanigishwa bakigishwa indangagaciro z'umunyarwanda ntabwo ari ukurya utwawe n'utw'abandi abantu bakavuga uwo muco basi ikigenewe umunyarwanda kikamuhabwa nta cyatuma abantu habonekamo ababurara rero ese nka kiriya cyo gukuraho imisoro imwe n'imwe no kugabanya indi imwe n'imwe yarabivuze ibyo yabitangiye na mbere 2017 ariko ageze mu nteko yatangira umushinga nk'uwo bakavuga ngo urashaka uwusimbura kuvanaho umusoro ntabwo igihugu cyawe kitagira umusoro abantu bajya babyumva neza bisaba gushyiraho undi cyangwa ukerekana indi source de revenu ugomba kwerekana indi source de revenu dusoresha iki tureka iki ushobora kuzamura uw'imodoka ushobora kuzamura n'iyo ngofero wambaye bayisoresha cyangwa mikoro niba abayutube bari gutera imbere basoreshe kamera pourquoi pas ntabwo mbashirishije oya ngewe aho gusoresha umuzunguzayi nubwo atemewe kandi agomba kubaho ngewe aho gusoresha umunyonzi nasoresha uruganda rw'amagare nkasoresha ukora iriya misego bagenderaho n'ibyuma nkasoresha ahubwo nkongera nkazamuka rinete zitari iz'amaso nkazisoresha pasiporo nkazamura yego imodoka zihenze 300 kwijana cyangwa 400 yego hejuru cyane dogutora nkayisoresha na peri nkayisoresha pari kategori nkayisoresha make ariko byagera muri za C na F hejuru cyane ukumva kwerekana aho yava ariko wenda nanjye ndimo ndiganirira tukabanza tukareba ngo umubare w'abanyonzi niwo mubare w'ibyo narimvuze ariko amafaranga yakavuye mu banyonzi ushobora kuyakura muri ayo marinete muri izo nkweto muri izo ngofero tubirashoboka umunyonzi ejo bundi hari umwana hari akana kanyonga muri Musanze kavuga ati ni verisa 2 ntunze umuryango iwacu ninge bareba sabe yarimo muha fanta ati se fanta nayinywa gute tuzinywa mu bukwe kandi nabwo hari igihe bazitanga zigashira mu bimbere kandi ibyo gihe byose mba ndi mu binyuma uwo munyonzi igare ryageze mu 140 ingahe uramusesha ngo bigende bite ayo ngayo yakumarira iki nibyo rero kuvuga ngo kuba bavuga ngo ndagabanya umusoro runaka by the way buriya muri calculation y'imisoro nta masenariyo bagenda bareba ikigira imbogamizi Minisitiri w'intebe Edouard kera tukiri ku ntebe y'ishuri tuganira ntabwo twiganye mu ishuri rimwe avuga ngo le grand taux tu le toto umusoro uremereye ku bantu wica igiteranyo cy'uwo wakusanya ahandi so nuvuga ngo rero mu banyonza aho kubashyiriraho umusoro w'umuzigo genda urebe abandi bahora muri Rwandeya itike ya Rwandeya yisoreshe kuko ntawe ujya muri Rwandeya yaburaye ariko umunyonzi washobora kuza kunyonga yaburaye genda urebe uwo muntu wa PhD nushaka umubwira uti ku mushahara wawe uzajya utanga pourcentage runaka kuko ujya muri PhD ari uko wabonye A2 A1 A0 masters arewe soresha kitrosi nta umuntu utunga kitrosi atagira gikumi ntabwo bishoboka yes ufite actros ari kuri calibre yo gutanga soresha bataje nivo 12 kuko ntabwo wagira iya 12 utagira cadastre ntibishoboka rebaho dafite chateau bekoma urajye kuri imineke kweri umucuruzi w'imineke navukura musoresha kweri ibyo byo rwose nibyo buriya na Rutumbi nabyo birimo mu bintu byatumye bigira soresha mobile money kandi niyo system twibereyemo bamama mboga soresha umugati ariko bisaba kwigwa nyine ifo ko abantu bahuza pana kugira ngo umuntu abitekereze
nubwo ndi kubivuga nta kibazo afitanye n'abafite amataje n'abafite ibyo bintu, ariko tureba mu nyungu z'igihugu aho gusoresha umunyonzi nasoresha uwitaje kandi nkumusoresha menshi. Najya muri teperi umuntu uhembwa munsi y'ibihumbi 100 simusoresha, uwo hejuru y'ijana kugera kuri 500 nkamusoresha wenda 20%, ariko umuntu uhembwa hejuru ya miliyoni 50%. Barahari, ariko bafata ibyemezo bari muri iyo kategori. Niyo mpamvu afata range ngo hejuru ya 200 kugera gusubiza hejuru, ntago bari kumenenda ibyo Ingabire Marie Immaculée yavugaga ati ndi mu cyiciro kimwe na ministre. Ibaze guteze washatse ibyiciro se, niba ufite wagize ibyiciro byinshi se, kuki teperi itahera ngo wenda tuvuge n'uw'icumi bamuce 1%, tuzamuka bigere ku muntu uhembwa ibihumbi 100 tusange ageze nko kuri 5%, tuzamuka 200 tugere ku 10%, tugere ku 500 tugere kuri 20%, tuzamuka uwa miliyoni abe 30%, uwa miliyoni 2 abe 40, ariko uweshanu 50. Ariko turabitinya abifata ibyemezo bari muri iyo kategori. Niyo mbafata range ngo hagati ya senkani ngo gusubiza hejuru nashaka bari miliyoni 15, ngo umusoro pourcentage nimwe guteze. Urumva wa wundi w'ijana waciye 20% niwe warenganije cyane. Wafasha aho biri, wafasha aho biri ko bigaragara ko bihari, kandi harahari. Kuko projet umujene cadre umwarimu ahembwe 200,000 umusoresheje wenda 15%, afite imbere afite projet yo gushaka yo gushinga urugo akabyara. Mu gihe babandi narimo mvuga ntawe ugifite umwana mu ishuri, never, abana bararangije, nta wundi mushinga afite imbere, nta wundi mushinga social afite imbere. Uwo nguwo kuyamuca kuko aya ariyo yose yamutunga. Niba utakeneye minerivare, niba nta mwana ugifite mu ishuri, niba udakodesha, niba nta mushinga w'ubukwe ufite, niba uri muri prosperité kwicara upanga voyage buri mezi 3 turajya Zanzibar, andi Dubai, andi abo kuko ntago wajya Dubai usize chantier igeze kuri rento inyagirwa, ntago bishoboka. Bibaho se usize inzu bari kugutereje ngishura rente, ukajya Dubai mu gihe wa mwarimu wa desa usoreshe 15 we no kujya kureba ikivu ntabishoboye. Niyo mpamvu tubibwa batubwira ngo dufite ingagi abanyarwanda ntibazibona, ntizi wagezwayo n'iki. Ariko undi ararenze, ukwezi kumwe ni Dubai, ukundi ni Paris, ukundi ni Singapore. Uwo muntu ukamusoresha pourcentage ingana n'iy'abandi bantu, uwo ngo ari muri extra, muri ya pyramide ya Maslow. Ntabwo mu ibyibanze yarabirenze cyane. So rero umuntu ukirwana n'ubuzima bw'ibanze, uwo munyonzi, uwo musuderi, uwo mubaji, abo bantu hari imihigo ubona niyo rwose ba nyirayo batatorwa cyangwa se ngo bajye ku butegetsi, ariko kubona n'abatorwa bashobora kuba baye incorpora. Ibyo byo ni ngombwa, ariko nibyo no ko ufite icyo cyiza cya challenge. Ni nko kwerekana ati dore ngewe ndi kwiyamamaza, kandi nko kwerekana ati ndi kwiyamamaza abambanjirije abari ku butegetsi iki ntibagikoze cyane. So ni ukuvuga ngo rero niba byerekanye akavuga ati dore ishuri ryo buriya ndongera ngaruke kuri Nyamasheke, kira cyo rwose n'uzatorwa agomba guhita gishyira mu bikorwa. Ishuri ryo kwigisha koga, kwigisha kuroba, kwigisha gutunganya umusaruro w'amafi, kwigisha gutwara ubwato. Hakaba ishuri rinakomeye n'ibindi bihugu bikajya biza gufata abasare hano Nyamasheke, ikigo kigatanga amasezerano kikagira gute.